Nari mfite moto barayinyiba. Maze imyaka 10 mu mihango ngava ubudakama. Kuramo inkweto ushyire hano. Tubona amazi arimo arahina. Ntoga ibyo bintu birimo birava mu mazi tubona by'amaraso by'ubururu. Yes, kandi ngusuza kandi nizere ko umeze neza aho uri hose mu bice bitandukanye, iburasirazuba, iburengerazuba, amajyepfo, amajyaruguru. Mwenye nitwa Cheke tu Cheke chwa Shyaka mananye mugazatira n'abana kina n'aba mama wabo dusaba batandukanye mu bice bitandukanye. Ahangaha turi hari gahunda tudufitanye n'umuganga wa gakondo, twaje kuganira byinshi bitandukanye. Yanatubwiye ko hari benshi bahari baje kwivuza, ariko niye ntago ndi bumutegeze ko maze igihe kinini mutegereje, ariko hari abantu ndimo ndabona ku muryango kangire manyuzamo ijisho ndetse na mikoro, hanyuma tubaganirize twumve ko bimeze muri rusange. Salama, ndagufasha nta kibazo. Bimeze bite? Ni sawa. Tugusanze uri hano kwa muganga, rutubwira impamvu uri hano. Impamvu ndi hano kwa muganga nuko bambwiye ko ibintu byanjye bibye bihari. Abambageze rero kugira ngo abimbe. Kugira ngo ibyo bakwibye umenye ko bihari, wari waje hano mbere byagenze bite kugira ngo ibyo bintu byibwe bigaruke? Nahageze mu minsi 3 ishize, bambwira ko bihari ko ndaza kubireba. Uyu munsi rero nibwo naje kubireba. Wari waje gukora iki? Naje kubineka ndi kubishaka ngo menye nimba bihari. Bari barakwibye wifashisha muganga, wabikwibye arabigarura. Cyane niko byagenze. Barahari muganga arahari. Bakwibye iki niki? Televiziyo, radiyo n'igare n'amakesi. Imbaraga za muganga zarakoze. Zarakoze. Kuri ubu numara muganga yakubwiye ati uyu munsi uze nguhe ibintu byawe. Cyane rwose. Nabigaruye. Cyane rwose. Numara kubibona noneho ibintu byabona ko babigaruye, uriyumva ute, urabyakira ute? Ese wari uzi ko no muganga ashaka kuri kurori kaka ibyo bakwibye kagaruka? Ndiyumvamo icyizere cyane ko araba aramaze kubinyereka. Ubu ntacyo uragira? Ubu ngubu ntacyo ndagira, ariko yamaze kumva amakuru, icyo nzegaje ni ukubireba. Nta bintu byinshi cyane byo kumubaza, reka dutegereze turebe ko ibyo bamubwiye ko byagarutse bihari. Yanakubwiye ko akubwira wabyibye? Oya. No kubikugarurira. No kubingarurira gusa. Wowe niyo service waje usaba. Cyane. Reka tubaze abandi kuri JRC official Dim TV. Mwiriwe? Yego. Ihangane nta kibazo. Nta kibazo. Basanze hano murimo murakora iki? Nanjye mbese nagize ikibazo cy'uburwayi. Maze imyaka 10 mu mihango ngava ubudakama. Ubwo bandangira ko hano habaga umuvuzi gakondo, nanjye nicyo cyanzanye hano, ndegereje kuvurwa. Wabuje uturuka he? Naturutse muri Cyanzago. Ni ukuvuga ngo umaze kumenya amakuru yuko hano ari umuganga uvura, wabwiwe n'iki ko ashobora kukuvura icyo kibazo ko wumva kidasanzwe? Icyo gitangaza tugiheruka Yesu agikora, nta wundi muntu duheruka kumva agikora. Hari mugenzi wanjye nawe wari umeze ko ubwo niwe wahandangiye, nanjye mbona kuza, ubwo ndategereje niba imiti birashoboka nangwa se wenda byange ndabwo mbizi. Utagiye kwa muganga asanzwe mu miti ya kizungu, kaza ku muganga gakondo benshi bita abapfumu. Nagiyeyo biranga. Byaranze. Katubaze none mu mama wenda niba nta kibazo. Mama, mwe mwitwa bande? Uwamahoro Serafine. Wowe waje kwivuza iki cyangwa wenda uruwa hano? Njye naje kwivuza mfite ikibazo, ndwara inda zikavamo, no mu minsi ishize yavuyemo. Hari umuntu wambamagaye mu muryango wacu arambwira ngo wari umuganga, wari aho yicaye yumva bari kuvuga ku muganga, none inomero se basimbaye. Nuko nanjye yasinyoherereje niso nasiyeho nje kureba ko hano bamvura. Umaze gukuramo inkinda zingahe zimaze kuvamo mu buryo budasanzwe? Eshatu. Ntabwo byigeze biguteranya n'umugabo wenda ngo gufata ukundi kuntu? Oya. Ukeka ko biva hehe? Kwa muganga baramvuye biranga, ndaho ndifuje, ubwo naje no gupima amahirwe hano. Ukeka ko biva kugira ngo wenda inda twite zivemo? Na ni uburwayi. Ntabwo uri nk'abantu ngo bararozwe cyangwa Oya, ari ukurogwa atari ukurogwa ntabwo mbizi, njye ntegereje muganga niwe ugomba kumvura akanamenya impamvu. Tubwira amazina yawe. Nitwa Jean Bosco Ndagijimana. Nawe wicaye hano kwa muganga. Iwe yazanye n'icyuma. Icyuma ni icyawe? Nanjye nagisanze hano kwa muganga. Narigeze ngo kuko ngenda ncuruza, uko ncuruze ngahomba, uko ncuruze ngagira inyatsi, uko ncuruze ngagira inyatsi, ngahomba. Ubu nkaba naje kwa muganga kugira ngo ambereze umuti, kugira ngo ndebe ko najya ndacuruza nk'abandi, kugira nanjye nunguke. Umaze guhomba nk'ibintu bingana iki ugereranyije, kuko wowe niwe uzi business yawe? Maze guhomba nk'ibintu bya 1,000,000. Ubwo abandi bagenzi banjye baracuruza, bo ducuruza hamwe bagacuruza bakunguka, ngewe ngahomba, bo bacuruza ngewe ngacuruza ngahomba, bono bakajya barunguka. Ubwo rero bono barambwira ati weho kugira ngo uzacuruze wunguke, hari ahantu batangaga umuti, ubwo nibo bandange nanjye mpita konza hano. Ubwo ni muri izo gahunda nanjye naje ngo ndebe ko najya ndacuruza ngunguka. Kuki waje kwizera umwana w'umuntu ko utasabye Imana ngo ujye mu masengesho usenge ibintu bigende neza? Ariko rero ibyo ngibyo nabyo birashoboka, ushobora kuvuga ati reka nze njye kureba mbona ndebe uko byagenda. Nawe tumugere, nawe yaje kwivuza se. Hari ibyo umaze kumva, hari uri mu mihango idakama, hari ubyara, hari utwita inda zikavamo, none numva ko ibyo akora yose byose bijyana nta nyungu, miliyoni amaze kuyihomba mu gihe tutamubaje ko nta kibazo. Ibi bintu nkazwi nk'abanyamakuru iyo tubyumva twumva abantu batizera abaganga ba kizungu, usanga umuntu aje ku baganga ba kinyarwanda, byumva bivugaho iki nkawe? Yewe ukuntu mbibona urumva nanjye natunguwe, ntabwo nari nsanzwe wenda narigize iyo experience yo kuza ahantu hari umuganga, ariko nanjye urabona ko nyine ndi kumirwa. So rero nanjye narindi muri abo bandi bashidikanya ko ubuvuzi gakondo bushoboka, ariko ndi kubona abantu baje kwivuza, so ntago abo bose bahubagiye, cyane ibyo byose bafite ubuhamya, bafite n'amakuru. Reka nura tugane hanyuma muganga nawe mukaturamugeraho. Umupapa we ko witaje abandi, ikibazo cyawe kimeze gite? Witwa nde? Waje nawe kwivuza bimeze bite? Nitwa Twagirayezu Mbonigaba. Njye ni umumotari ubusanzwe, nari mfite moto barayinyiba, ariko muganga yarayingarurije, ubu naje hano nje gushima muganga. Moto warayibonye? Narayibonye. Wowe waje gushima? Naje gushima. No, byagenze gute? Wowe urumva usa nkaho ibintu byawe byaciyemo. Tubwira ukuntu byagenze n'ukuntu waje gutekereza muganga ukamuzaho, nyine sa nkuduha akantu k'amakuru make. Njye nagiye kujya muri resitora, maritse moto nayishizemo antivore barayikata barayiba, bayinyibye, ariko nkaba nari mfite amakuru ko ari umuganga ukunze abantu bajyaho bakwibye ibintu bakabigaruza. Ubu rero nagize amahirwe muganga yayigaruje, naje hano nje kumushimira kubera ko moto yanjye narayibonye. Yayigaruye hano mu rugo cyangwa hari ukuntu yabigenje wowe wendiza mu rugo? Sa nkutubwira ukuntu wayibonye ku buryo ugarutse uje gushima. Njye naje mvugana na muganga ashika umuntu uyifite, amushitse njye nyisanga ahantu muganga arambwira ajya aha n'aha urasangayo moto yawe. Narahageze rero moto yanjye mpita nyibona uko yabimbwiye, ni nayo mpamvu naje kumushimira kubera yangiriye neza. Ni ukuvuga muganga ukuntu akora se umushimira nyuma, umuzanira amafaranga nyuma, cyangwa ucyo uje kumushimira, uje kumushimira ku byo yakoze, cyangwa ni amafaranga y'ikiguzi wenda mwavuganye ko uzamwishyura nyuma? Bo muganga ubundi ugiye kwivuza umanza watanga inzoga y'umufuragiro. Uburo kugira guha imiti amanza wamuha inzoga y'umufuragiro, nyuma noneho yuje kuyibona hari inzoga mbere utanga ngeya, yumaze kuyibona ugaruka uje kumushimira uzanye n'ikiguzi mwavuganye. Ni ikihe kintu wazanye cyo kumushimira? Mbona ari muzaniye imbata, muzaniye n'amafaranga, ariko nyuma yaho hari n'akantu namwemereye nzamuhereza n'inga mu bintu mfite, muherezemo n'inga y'ikimasa, kubera ko moto irakora yanjye igakorera amafaranga menshi. Ubu rero kumuhereza ikintu nta kibazo kiba kirimo mu bintu ndunze. Ubu wazanye imbata imwe, ebyiri? Nazanye imbata ebyiri n'ubwana bwayo, muzanira n'amafaranga kugira mu nzu. Imiti izakomeza ikore neza. Wahisemo gute noneho kuba ko wamuzanira imbata utazanye iyo nka y'ikimasa cyangwa ikindi, cyangwa wenda niryo tungo yagusabye? Niryo yagusabye, niryo wabonye ko rigomba guhita riza imbere yawe mu bintu watekerezaga kuba wazamwitura. Hari ingoko ubundi muganga guca, iyo umaze kuyibona umuzanira ingoko. Icyo kimasa rero nicyo nzamuhereza nyuma kubera yangiriye neza. Byarasika tujye kureba muganga. Angize ngo uramwe tujye kureba imbata. Hoya muganga, hoya ahubwo bino bikorwa by'aba bantu bose ngenda va hano ndebye buri wese nishimwe yazanye. Gendane natwe kugira ngo tumenye gahunda. Seka dukomange turebe ko gahunda zimeze, tuganire na muganga kuko gahunda arayizi. Reka dukomange tumenye ko siyaka ntawe utazanjyana. Njye no mu ijuru ndashaka kuzagufatira amakuru hejuru. Njya nk'umuntu rw'abantu gito. Ahantu hose naje gusenya inkuta nabonye nyina n'abana njyewe. Sinabapfuke kare. Wakomanze. Muraboneza? Mzee mukomere. Mzee neza. Twe turabanyamakuru ariko twari twavuganye na muganga mu minsi yashize tumubwira ko tuzamusura. Twari tuhageze rero nubwo twari dusanze abarwayi hano hanze twabanza kubaganiriza twagira ngo tubonane na muganga nk'iminota itarenze 5. Unatubwire nawe impamvu. Okay, ngewe ngorana na muganga, ngewe ushinzwe guca imiti no kuyishaka, noneho no kwakira abakiriye baje bamugana. Reka banze mugana nawe kubera ko hari umurwayi winjiye mu nzu arimo kuvura, ndaje mbahereza igisubizo. Okay. Ahantu hose aba jarasi, ahantu hose aba security na bounce. Wazashatse umuntu uzajya uza ndamufite ariko abantu kuri Dream TV. Izo customer care turazigira. Twe icyo dushaka ntacyo kwango kwakira abantu, twe twishakira inkuru. Ahubwo dushimira abantu badukurikira mu biganiro bakanaduhamagara. Umuganga hari inkuru. Imana yonyine tu. Ariko tubona ikiyo kimeze nabi. Ko nta kibazo mwakwinjira. Tujyane n'ibikoresho byacu. Nta kibazo. Kano karido bakadushira hejuru wenda. Abakameramani mwegera imbere. Abakameramani ibintu byo kuzamuseka muri inyuma turi mu kazi. Mujye museka rero ibindi byaje. Karangiye. So hari icyo ndimo nabona hano mindani ya mateleviziyo. Ndabona amateleviziyo. Turajya kwa muganga se? Kameramani Jarasi, ama televiziyo murayabona ngira ngo na dekoderi n'amagare. Ibi ni ibintu byibwe bafashe, noneho biba ngombwa ko umurwayi aza babyibye ashaka ko ibintu bye byagaruzwa. Ubu byaragarujwe biri hano, numva ari mu bantu bari hanze hariya bategereje ko yahabwa ibintu bye aje no gushimira muganga. Bari babigejeje no mu gakinjiro uko mbibona. Babivanye mu gakinjiro. Abaganga baje babyikoreye, ababi baje babyikoreye babigeze hano, muganga yakoresheje ihembe kugira ngo babizane bigere hano. Kuki byaje hano ntibijye kuri warabyibye? Impamvu byaje ahangaha, uwabyibwe yaje gusobanurira muganga ko ibintu bye byibwe, biba ngombwa ko muganga mu buvuzi bwe n'ubutekinisiye n'ubuhanga afite muri ibyo bintu akoresha ihembe kugira ngo ibi bintu bigaruke, babizana hano kugira ngo nyirabyo azaze kwifata hano kwa muganga. Ngaho tugenda imbere turebe ko bimeze, hanyuma abakameramani n'abadukurikiye amashusho mwihangane ko mutaza kuyabona neza. Ngewe ntabwo ndi bujyeyo, ahubwo ngiye gufata mikoro. Murabibona nyine usanze avura umuntu. Mbere yo kuvura ngomba kubabwira izina ryanjye. Ndabona muje kunsura mubikora. Kanahanye gahunda nyine bwari ubutumire bwanjye bwawe nanjye. Nta kibazo. Sebarabara Boniface niko nitwa. Sebarabara Boniface. Wenda twakure kukavura tukaza kuganira nyuma. Ye muda. Bitwa nde? Ikibazo mfite muganga. Narinze kumva umugabo wanjye yaragiye n'imitungo yafashwe n'indaya zo muri Kongo. None nawe ngira ngo ndebe ko wamunshikira agaruke mu rugo rwose, mfite ibibazo byinshi by'abana mu rugo, ngeneye ko agaruka mu rugo. Yitwa nde uwo mugabo wawe? Umugabo wanjye yitwa Ndagijimana Innocent. None si koko muga, ni amafaranga yo nayazanye kubera ko mfite akababaro k'umugabo wanjye. None si koko urabikoraho ndamubona? Araza pe, uramubona mu kanya gato cyane. Gira vuba vuba ahubwo wihutishije. Rwose reka nyasange umugabo wanjye arambabaza, dore ngaya nayazanye. None muganga ko musabye amafaranga yo ukora igikorwa, kuki wishyuza mbere yo gukora igikorwa? Rero hari icyo tumukoreraho kugira ngo igicumbi cyacu cyakire. Ntabwo ari njye nkora gusa, mfite n'izindi mbaraga nkorana nazo. Nukoresha inote za 5, za 2 ntizakora. Zigomba gukora. Nuko ariyo note nini cyane ikomeye. Umusaza rwose ashyize mu kanwa nk'agaseke. Haba ari Burundi, haba ari muri Tanzania, haba ari muri Zambia no mu Bwongereza n'ahandi hose, ni ukuvuga ngo hari icyo dukora ku ibanga ryacu tukagurira ziriya mbaraga zigenda, noneho tukazituma zikagenda zishimye. Essence muba mugurira imbaraga. Reka tubyite ka essence. Kuramo inkweto shyire hano. Turabona amazi, itikoramo inkweto, sinzi impamvu mubwiye ngo shyiramo ibirenge. Ni Jalas Official, ni Dream TV ndetse na Yawe TV, nkuko dukomeza kugendana. Nta ngaruka kamugeraho ubwo? Nta ngaruka kamugeraho. Kihumurize neza. Shyiramo ikirenge hano. Shyiramo ibirenge byawe byose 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 byihuse. Muganga arimo aramwoza ibirenge. Amazi yahindutse amaraso, turabona ibirangi bimeze uko. Tubona amazi arimo arahinduka. Ntuga ibyo bintu birava mu mazi, tubona by'amaraso by'ubururu. Ni ukuvuga ngo kuramo ibirenge. Ni ukuvuga ngo uyu mudamu kumutandukanya n'umugabo, noneho bamuteza indaya zo hirya no hino. Ndimo kubona umugabo we indaya zo hanze zikunze kumuhamagara cyane muri Kongo iyo zaramutwaye. Ubu rero ye mugore, umugabo wawe ari buzi. Noneho turafunze rwose, benshi basigaye bahura n'ibintu bitandukanye. Noneho rero ikigiye kubikubwira, hariya ndimo kubona ifoto y'umugabo wawe. Ugiye kurambura ikiganza cyawe utya, haguruka urambure. Urahita ubona ifoto y'umugabo wawe mu kiganza cyawe. Sinzi patiri, njye ntabyo mba mbona, ariko muri gahunda za muganga ntabwo murimo kumubona ifoto y'umugabo wawe. Nturimo kubona umugabo wawe ko ari we. Uwo mugabo rero ni we. Ndimo kumureba hariya, dore murimo mukurikirana. Njye ndi kumubona rwose. Arirabura, ntabwo ari inzobe, ni imibiri yombi. Ariko ifoto ye ndi kuyibona rwose. Ikintu gifite ubwoya nk'ubw'intama. Rinyura ikuzimu rikanyura mu kirere, rikakugendera aho uritumye kujya gukora igikorwa cy'umuntu waje yifuza. Umugabo niba ari hariya muri Kongo, turamukurura nijoro aze kumubona. Kujya ataza turi hano, ntaze tumurebe. None aha ngaha uyu mubyeyi yamwiboneye na nijoro araza mu giruhande, ejo arampa igisubizo mu gitondo. Muga wenda ne nagusuye ngo tuganire. Hari abantu bari hanze bazanye impano zigiye zitandukanye z'uburyo bavuye bikagenda neza. Twaba dutegereje hanze ukabanza ukavuruka dusanga tukareba noneho buri wese inyiturana agiye kuguha, kuko hari abo twaganirire, wari umaze igihe ava yaje kwivuza, hari wenda azavagamo, hari umumotari moto yagarutse. Ibyo bazana nibo barabibatumye se? Ibyo bazana ntabwo ari ibyo mba narabatumye, ahubwo n'ibikorwa mba naragiye mbakorera, noneho bagashaka kuba bagira icyo bazana ku giti cyabo ku bushake bwabo. Wenda sinzi niba abavandimwe turi kumwe bari bwemere wenda ko tuba tukuretse ukabanza ukavura uno muntu, kugira ngo aba bantu bazanye ituro ry'ishimwe nabo turebe impamvu ya nyamukuru ituma bazanye, kuko tubonye uyu nguyu agwaye amafaranga mbere, kandi hari abandi batubwiye bati twebwe ibyo yadukoreye yaratubwiye ngo mugende muzagaruka gushima. Wenda ushobora gusanga nk'iyo wagaruje ibintu hari ukuntu bigenda, twagira ngo nyine udufashe wenda aba bandi bari hanze nabo niba bazamo imbere, niba uza wihangana ukaza gusohoka, ibyiza yasohoka kugira ngo tujye hanze hanagaragara, dufate n'amashusho neza, kugira ngo twaba dutuje gatoya cyangwa reka ndangirize uyu nguyu muvure muhe imiti yo kujya gukoresha iwe mu rugo, kugira ngo ize gukorana n'ubuhanga bwacu turibuze gukora mu majoro hose. Noneho rero ibintu bijye mu buryo, noneho abo nabo barakurikiraho. Reka wenda mu minota 3 tube dutegereje muri rusange tuze kumenya. So nkuko mubibona mutipe wa wundi twatangiriyeho afite imbata, muganga arimo kuza, yari kumwe na wa mama yavuye. Muganga gira hano imbere nta kibazo, twe icyo twashakaga ni uw'intama. Urabona aguhaye imbata, azazana inama, ariko azazana inama ku bushake bwe, ni ku bushake bwe, ni umugisha rwose. Injira mu nzu yo kunyagirwa mwana wanjye, injira. Ibi ni ibiki biri hano? Ibi ni ibintu byanjye njye gusaba muganga. Ibi ni ibyo banyibye. Televiziyo, furati, ofa ni gare. Ni gare. Ni furati. Oya uretse ni furati bitewe n'ubushobozi bw'umuntu wayiguze. Kuri we ifite agaciro karenze. Byanarambabaje rwose. Hanyuma nta kintu mushimira. Murarera ibikorwa byanjye nkora rero ko bikomeye bifite agaciro. Reba ibi bintu uyu mwana yaraje muha umuti nkoresheje imbaraga zanjye. Ririya gare muraribona, iri naryo bari barambwiye ikibazo cyaryo, igare ryaje, ibintu byose murabibona uko bimeze. Muga reka tugushimire kandi tuzagaruka ukomeze ufashe abantu, kandi nawe uzafashwa, kandi wagiriwe ubuntu n'Imana yaguhaye ubushobozi. Urakoze. Namwe murakoze bana banjye. Okay, reka tubashimire mwe mudukurikiye kuri Jaras Official na Dream TV. Cyo nimwinjire mu nzu rero mwugamiye imvura, ni amahirwe, ni umugisha. Mwinjire mu nzu. Reka tujye kugama. Binjize mu nzu n'ibi.